ujya guhura ibintu nyine ubuje uzamukubitisha batazamenya akoshako namwe muri ye ndembo z'ihumbije ngo namaske z'ihumbi bigahaje zibiguseceje ya kugize mwabiguze mutambwe ibundi namwinginga akabafashe darisi byibuze nk'imisi 3 nkashira ubwenge kugiye urano umwana wange twazamutsendera twazamutsendera mu rukundo technique njyana iteguye aha ariko mfite uburyo nzamufata ariko wowe ibintu uri gukora uzafungwa kandi uzaheramo ari tamve imbere uzitwa umujura go please mvi imbere mvi imbere uzitwa umujura go please mvi imbere ndamaze nzitwa umujura umuntu se yibye umuntu yibyera ufikintu bitafite sense nakuntu kinesheje ndi kwipangira deal zanje kanjye muhamagare bona wahagaze akosu pende bikira gute koko no kambaye umva ko nigenge niba koko papa bagiye kumuteza cyane ubu tugiye gukina birarangiye yo pazo yo reka nizere ko nta gutindije mwana abantu fresh kabisa uzi nago nagutindije se nago nindije kabisa eh uzi igihe cy'ibyananyobeye amafaranga wayazanye se wapi urabona nyine naje nje kureba Tracy umvise ako Tracy bona afite ibibazo byinshi Tracy bona ari kuri ibiranyobira ibibazo byinshi mu buryo nyine ariko mubaza ibintu by'amafaranga mbona ari mu bitekerezo byinshi ari ahantu kure Tracy byamugenda kibite oya ntabwo kazo ntabwo ndi kubisona wamubwiye andiru yacu se twari twapanze uburyo twamuburya byibuze nka desa yo kubaguze mama masque n'ibi exactement ibyo n'indimo ndamubwira umvise zadire za baba jamanyana mubwira nshaka kubohora nta muvana amafaranga none se nta amafaranga aguhaye ubu none hari unabimenye najya he ko nta mukira none ntabwo agomba kubona nzakora uko nshoboye kose ko nabimenye ako se ndakura amafaranga hamagare Belize mvumve maze utese nashaka kubaza hari amafaranga nashaka kuniza niba bishoboka nk'ibihumbi nka 200 cyangwa 300 ko nayashakaga cyane ngo sawa nakunde habe n'iripfumu y'igizama uri kubyumva neza se yaguhaye iyi mpamvu nyine ataguhaye amafaranga kandi namubwiraga byumvikana ngo nyine hitwaje ngo ku ikarita ngo yabaye broke ngo bagiye kubikuza ngo biranganga ariko araza kuza kujyayo ngo no munsi mbona se kuki mbona afite ibitekerezo byinshi cyane kuki atakoresheje nyine checkbook kagiye kwiyabiza se nyine nacyo cyo nibasaga ahubwo nago Tracy rero ubwo se yaratuvumbuye se mapu zacu kuno zimeze sinange byaranyobiye rwose oya nyine twashapanze kare akantu tuvuga ngo ugibuze umuntu amukurema yo kurya n'iki n'iki nayo guha barabajama kugira ngo sene bazayikine fresh neza cyane abundi turisi ni ikirumbi cy'amafaranga umva uko namubwiraga mwaka n'udufanga na duki kuvuga ngo wenda ngo kurya ariko ita yuhereza ko kanya none bye none ahubwo ngewe narumiwe ntaka amafaranga ngire biriya bintu n'inzu ko ari nk'amafaranga make yakuri wutura nese ndumva bitashoka kuko afite papa w'umukire sinzi niba umuzi wo nta mukire mu umuherwe tekereza ko mama Tracy mama Tracy ko yararwaye irwara ikomeye imana uziko bamuvurije Canada reka uziko papa we yapfutse miliyoni 100 kugira ngo bamuvuze 100 zose eh kandi papa afite imitungo myinshi ari n'imitungo Tracy bamuhaye so nuko nyine gusezerana kwanjye nawe hari utuntu Tracy na navumbe ko yamishe nyuma abivumbura nyuma gusa nanjye imitungo yakagombye ko ari yanjye urumva so rero papa we numukiri sinumva ukuntu Tracy yabura amafaranga kuko ngiye we ndabizi neza ko buri kwezi papa we hari amafaranga amwohereza kuri konti
rero sinzi kuko ntago numva ikintu yaba yabari yabari block ntago ya nta amafaranga yabafite adafite stress amafaranga nuka yabuze se cyangwa baba jamase barabifata gute mane kuko numva twa twabasejeje ko twabagura ku gafanta none nyuma twebwe nge nayo baseka ari tuzajya guhembesha cyane ukabijyamo nyine kuryo ari yose za urumva nyine nabari abajamane n'abasazananye uko amafaranga nyine ari ugomba kuzana kugira ngo seme ziza naryohe bwo kuzabikaza cyane urumva nangira namaze no kugura amabandage naguze ibipfuko zishyiraho bikindi biki byose sibura turese afite iki kibazo Allo? Salama Gula. Meze neza. Ah, subuna kwanga ukubise koko. Nawo nakwanga urabizi nawe. None se ko nashaka amafaranga. Naga ari menshi. Ingimumbi 500. Ego sawa na kigufunza za kukureba sawa wow manishimwe pasura bize ari bingiye gushaka ndagomba gushaka makuru ngakubwira bikurikirana ko niba kuko mbana nawe ka interest ndamuzi afite ikibazo ndabimenye ngiye kubikurikirana nyenza akubwira oya we bikurikirana kwa ko nawe mapu deal urayizi na ndayizi Ani nanye ngomba kumwereka ko nakintu nakimwenze. Nakintu kimuzika none ko twamukura hari amafaranga. Eh agomba kuko ubugome bwe n'ukubyaza umusaruro. Cyane rwose aruno ngiye turi kumwe gutyo. Ka dushaka ko kandi mane warakoze musaza ari kambwiza ukuri warakoze. Kubera ko yuza kufita umutima mubi n'ibintu uriya mukobwa gukoreraga. Sha ubu ngo nagomba nyumeka mane. Mvaro nago nago mukiye. Nagomba nyume. Reka rwo diru niyo ngiye no kugenda ngamuvumbura ngamenye cyose afite nka kikubwira. Cyane rwose. Byasangara tuvumbuye ubwo tugashaka indi mipango. Gushaka indi mipango. Kuko era kuvumbe ubwo sa ufite amenye uzi yaba yarayagura. Ah nagana. Sinzi kabisa. Reka ikibazo ndakizi humura. Eh na kibazo ndabikemura. Oya wigira ikibazo ariko ndagikemura vuba. Okay. Reka akibazo. So. Anita. Anita. Ngwino hano tuvugane. Ako se kugiye tuzaribwa uri mu biki. Uriya rero kirero reba kuva yatwita yarantwariye abashaka igihe cyose duhorana none rero ni muri urwo rwego navuze ngo agomba kuza akaba hano ugize ngo agomba kuza akaba hano ntago ari kugusaba ni itegeko niko bigomba kumera none uruba kuva wabaho kuva wabaho urantunguye uranyiyeretse cyangwa se nta muriro ufite mbana izo ntoki ufite icyo kibazo Anita nta mikino ndimo ibyo nakubwiye niko bimeze agomba kuza hano akaba mu cyumba cy'abashyitsi kugeza igihe azabyariye namara kubyara umwana azamugusigira naho ugira ishema nk'ababyeyi witwe kuwabyaye utaragera kure ibyo ntago bishoboka ibyo ngibyo kuvuga bisubisa kubikuye bakunzi ba filime nyarwanda noneho umva ko wabonye byinshi ihwa ry'urukundo ababyeyi kumvikana biranze bamuciye miliyoni 5 z'inkwano ntago mushyigikiye rwose miliyoni naho bose ndi mukobwa wayakuye nakoseka ubu yaba mama kiri ko ari gukora ibi bintu ucika wigeze Ibintu byose rume wafite ni neri wabimuhaye ndetse ni nawe ubishyurira inzu none arakura he miliyoni 5 kugira ngo amwegukane Asundi papa nyarisha kuza ni kimwe ninganyirisha koko ukamukora buri kimwe cyose ni mujyana mu nzu azajya aho yati na box yange yacitse ibyo kuza kuducara amafaranga apanitse juste nyuma yuko rumwe wabuze inkwano ngo akweneri papa neri yahise amwangura unuka ntashaka kumubonana n'umukobwa we
mukobwa wawe uramubonye ndakubwiye yuko ntashaka no musore ari turabyana nesa kugize iki akugize umva nkubwire wa musore kandi ko yifashaga guruka kamuniga kamukubita iki mubana imbere y'abantu bareba Neri ryo kumukwa miliyoni 5 ntaga bikozwa ndetse na Romeo kuzibona nabyo ni kindi kibazo ese urukundo rwa Romeo na Neri ruraherera he kurikirana ni filme iri guca kuri YouTube channel yitwa Umurimo TV Rwanda reka mbisubiremo Umurimo TV Rwanda nyarukiri y'ubu wa mbere mu kwireba kuko akakanya tuvugana episode ya mbere ya hageze gendutse muri icyo kibazo cy'inzuma wende bindi tusayinda turebe aya mafaranga yose ntacyo ntakura kubwawe kumburi demon iraho ngaho turi inshuti ibye byose ndabije cecekawe